Ndabashimiye mwebwe mufunguye video mu izina rya Yesu Kristo njyubasuza nitwa Emmanuel tuyishimire imbere ya kamera murahabona umumama tugiye kuganira nawe aratangira twibwira namara kutwibwira dusengera Imana tubone dukomeze ikiganiro ikazi Ndabasuhuje mwese mugira amahoro kandi Yesu abaho umugisha. Mazina yanjye nitwa Betty nyiramukiza reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu uri Imana ifite imbaraga nyinshi n'ubutware n'ubushobozi. Izina ryawe nirubasha kukubasha ibidashobokera abantu. Ni wowe tangiriro ukaba niherezo. Muri wowe niho twuburira amaso, muri wowe niho hari ubutabazi, muri wowe niho hari uburengezi bwihuse. Tugushimiye kuri ubuhungiro bw'abagusenga, uri ubuhungiro bw'abakwizera. Uyu mwanya tugiye kwinjira mu byawe, turasenze kugira ngo ubane natwe. Nihagira ijambo ritari ry'umumaro riboneka mu byo tuganira, kuko amagambo y'ubwenge bw'Imana ariyo dukeneye. Turagusabye ngo ubane natwe kandi uhe umugisha umuntu wese ukurikirana ijambo ry'Imana izina rya Yesu. Amen. Zamara TV ikuzaniye iyi nsanganyamatsiko cyangwa se content ivuga ngo kuramya Imana by'imbere mu mutima. Uyu munsi rero twasuye no kubikoresha mu buryo bufatika. Ubwo iyo tuvuga mu buryo bufatika nuko nubundi asanzwe afite indirimbo aririmba. Ari abantu benshi bazi ngo kuramya Imana no kuzamura amaboko no kuririmba ari byo kuzamura amaboko kuririmba cyase kuramya Imana uzamura amaboko babyita yadah ariko ibyo bita zamara bivuga ngo no kuramya Imana no kwihimbaza ariko by'imbere mu mutima ibyo rero nibyo dushaka kugira ngo twinjiremo tuze kuganira kugira ngo umuntu wese amenye se kuramya Imana niki kuhimbaza Imana niki noneho kubiramye no kwihimbaza ariko by'imbere indani mu mutima bikorwa biti tuguhaye ikazi murakoze cyane kuramya Imana by'imbere mu mutima ari byo zamara nibyo tugiye kuganira ubundi kuramya Imana ahubwo wabanza akaramyaho kugira ngo noneho tubereke twanaramije kuko nubundi kubisobanura turabisobanura yego kuvuga ngo ndabihamya kuri Imana ugomba kubivuga biri mu mutima imbere wumva bifiringa wumva ugendana nabyo kuramya Imana rero by'imbere mu mutima ni guhimbaza Imana ukavanamo bindi byose bwibona ukumva nyine hari umuntu uri mushaka kuramya kandi umushimisha kandi uwo nguwo n'umuremyi umuremyi rero akwiriye kuramywa akwiriye gusingizwa akwiriye gupfukamirwa ushobora kumuramya urambuye amaboko ushobora kumuramya uhumirije ushobora kureba kuramya Imana ubundi Imana ese ubu kuramya Imana ubundi double n'ukuyiramya ikwishimira kuramya Imana nyakuri ni ukuramya Imana uyiririmbira nayo ikwishimira ivuga iti uyu mwana wanjye arandirimbira ariko yaranahindutse yarakijijwe umutima we washize mu bwibone washize kuko hari nabihimbaza hari uguhimbaza Imana hari no kwihimbaza kwihimbaza rero niba abandi babikora gira ngo bamurebe like that ariko kuramya Imana biri mu mutima nuko ubufite feva y'Imana muri wowe wumva ufite gukunda Imana ku rundi rwego nkuko muri Zaburi 103 haravuga ngo mutima wanjye himbaza Imana ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose iyo rero uramye Imana uba wibuka imirimo itangaje nta nubwo bishoboka ko waramye Imana utabyibuka kuko iyo ubyibutse ukibuka imirimo Imana yakoze ukibuka uburinzi bw'Imana ukibuka ukuntu Yesu yagiye ku musaraba akabambwa muri wowe bihita biguha kumva ko ufiringa kuramya Imana n'umutima wawe wose nkuko Dawidi yajyaga bivuga kanayiramya aho yavuze ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose niwubabariri byo wakiraniwe agakiza indwara zawe mutima wanjye ramya Uwiteka yankuye ku cyavu
nari suzuguritse angira igikoma ngoma none nicaranye nabakomeye. Dawidi rero aririmba iyi ndirimbo yari umuramyi Dawidi akaba n'umwami akaba n'umuhanuzi. Umuntu wari umuririmbyi rero yibutse imirimo y'Imana aravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye. Ahita yibuka ukuntu ngo yamukuye ku cyavu aragira intama yaramubwiye ko azaba umwami arabyibuka ahita avuga ngo yankuye ku cyavu nari nsuzuguritse ngo angira igikoma ngoma anyicazanya n'abakomeye. Uzi umuntu waragiraga intama atanaragira inka yarari ku cyavu abyibutse rero aravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka. Imana iguhe umugisha. Hari akantu nshaka uwakomojeho nshaka kuko ukomerezaho mutima wanjye kugira ngo umutima uhimbaze Uwiteka bituruka he? Bituruka ku muntu aba yaramaze kwakira umwami Yesu. Kuko ntiwambwira ngo wahimbaza Uwiteka akanezerwa uri mu byaha. Oya. Kuko n'ijambo ry'Imana araho rivuga ngo ubu bwoko bushimisha iminwa gusa ariko imitima yabwo ikamba kuri. Kugira ngo rero uhimbaze Imana n'umutima wawe wose bituruka kubanza kuba warakiriye iyo mana uramya muri wowe ukumva uyifite ukumva ushaka kuyinezeza. Ubundi kuramya Imana ni nk'igikorwa ukora kugira ngo ushimishe ushaka kuramya. Kambivuge muri aya magambo ntago rero waramya Imana utarayakiriye dabora urabanza ukayakira muri wowe. Kwakira Imana ni gute? Ni ukwatura agakiza, ni ukwakira umwami Yesu, ni ukureka ibyaha, ni ukuva mu mirimo y'umwijima ya yindi yose ibabaza Imana kayireka. Iyo wamaze kuyireka rero nibwo uba ugiye kuramya Imana by'ukuri. Yego. Abadukurikiye baze gushyira muri comment n'abazumva kino kiganiro bazadushyire muri comment. None se niba kuramya Imana ari ukumanzuka turi ibyaha kugira ngo waturi ibyaha byo biterwa bivahe? Urabanza ukakira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana iriye. Niryo Bibiliya iravuga ngo ni watura ibyaha byawe ukizeza umutima wawe uzakizwa. Ntabwo nashatse kuvuga ko ugomba kubanza ugakizwa kugira ngo ubanze umenye Imana neza. Kuko abantu benshi bavuga ko bazi Imana ariko imirimo bakora ikabihakana. Ubusa uzagenda uririmbe uvuye gusambana ubwo uzambwire yuko uri muri Yesu neza? Ubwo uzagenda wirwa usinda ahangaha hose unywa inzoga ugira gute uzambwira ngo uri mu Mana neza by'ukuri? Tujye tuvugisha ukuri. Ntabwo uri mu byumva neza ariko uzabyumva. Agakiza niko banze ry'ibintu byose. Kubera ko kuririmba hari abantu benshi baririmba pe bakaba batacinga no ku marangamutima y'abantu ariko badakijijwe. Ubusa baririmba izi ndirimbo z'isi ntibaririmba? Numva ko bagira injyana nk'iyo kuramya se. Njyewe ndaririmba ndaririmbira Imana naho abaririmbira ubusa iyo nabo bararirimba. Ese abo baririmbira ubusa uyu muhanzi yakoma? Ntabwo nemeranywa nawe ko baririmbira ubusa kuko bari mu kazi kabo. Bari mu kazi, ako kazi baririmba barahembwa, bari mu kazi kandi impano zose nizikore. Sibyo? Niba aririmba yarabigize umwuga ni byiza naririmbe. Baririmba harya bazitangwa iki ngo ni secular music? Nabona nibaririmbe ubwo nyine babihisemo. Sibyo? Kandi Imana ikintu nyikundira yahaye umuntu wese liberté totale yo gukora ibyo ashaka. Ntabwo Imana yigeze ifata abantu ku ngufu. Ntiyabafashe ku ngufu, yaravuze ngo mbahaye ubushobozi muri mwebwe bwo guhitamo. Amahitamo ni abiri, ushobora guhitamo ibyiza cyangwa ugahitamo ibibi. Ariko aba baririmba izo ndirimbo nabo hari igihe babikorera akazi bakanagendanira ko. Ariko noneho njyewe ndashaka ko twivugira ku muramyi uramya Imana utari muri ndirimbo zizi. Neretse ntitubacira urubanza ngo bararirimbira ubusa, nibaririmbe rwose ariko abaririmbira Imana none attention please, nibaririmbira Imana bakishishwe. Bo ugiye kudusomera ijambo ry'Imana riri muri Zefaniya 3:17 17. Yego.
noneho dukomerezeho uze kudusobanurira none umuramyi uwo muramyi uririmbira Imana yakabaye yujije ibihe bisabwa namaze kubivuga ibyo ibintu umuntu yakabaye yujuje kugira ngo aririmbira Imana daboro nabakijijwe neza kugira ngo naririmba uwumve ibyo aririmba bibe bifite amavuta ngo nufisike baririmba ukumva barirangira uziko kera umuntu yaririmbaga ubwo kera hanje nyine nahanje uje kera hanje nije nyine kera umuntu yahagararaga imbere aririmbira Imana yaririmba urusengero rwose rukuzura umwuka wera abantu bose bakaririmba bagafashwa bakanihana uziko indirimbo y'umuntu ufite amavuta yo kuramya nakijijwe adafite ibyaha uziko aririmba umuntu agahita yakira Yesu haleluya agahita yakira Yesu bashaka barahogoza hoho ibiki ariko ibyo si byo kuramya Imana byukuri never kuramya Imana byukuri n'ukuramya Imana ukijijwe neza ufite agakiza ko mu mutima kuko kuramya Imana biva mu mutima iyo bitavuye mu mutima uba wihimbaza none uvuza agakiza ko mu mutima hari umuntu wigeze kumbwira ndamubwira se ko wakoze bintu ntabwo nshaka kubivuga arambwira ngo regango agakiza kaba imbere ntuncire urubanza kuko ndi mu gakiza ko mu mutima none agakiza ko mu mutima nyine niko yambwiye yambwiye ko afite agakiza ko mu mutima ariko inyuma ukabo nge namurebaga inyuma nkabona hari ibyo atujije kugira ngo agire agakiza ariko ambwira yuko agakiza gafite kari mu mutima ako gakiza ko mu mutima kwifashisha ijambo riri mu Baroma ibice 12 riravuga ngo nuko rero bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana mutanga imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana kubi kandi nimwishushanye nabiki gihe ahubwo muhinduke rwose kuba igitambo kizima rero kugira ngo ushobore kuramya Imana byukuri nuko ugomba kuba uhindutse rwose ukaba utakiba ukaba utakiroga ukaba utagisambana ukaba utakigira amagambo ukaba utakifatanya n'abadakijijwe kuko niko kuramya Imana byukuri ntabwo kuramya Imana ari ukujya hariya ngo uhogoze nabariya babandi babaririmbye najyaga numva b'abanyamerika bararirimbaga abantu uko bona bagiye feelings zamanutse never ibyo si by'Imana ishima babikoze bakijijwe neza byaba ari byiza ariko kuririmba udakijijwe udafite umwuka wera w'Imana rwose ubumeze nk'icyuma kirangira hanyuma ijambo ry'Imana hari ravuga ngo Zefaniya 3:17 Uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere. Amen. Ni intwari kandi irakiza. Izakwishimana inezerewe. Izaruhukira mu rukundo rwayo. Izakunezererwa iririmba. Amen. Iri jambo rirasobanutse. Uwiteka Imana yawe. Yawe. Ntarwa ari Imana y'umugore wawe. Uwiteka Imana yawe. Aha tuhitondere kuko abantu bagira imana nyinshi. N'abanyarwanda bagiraga na za zindi. Ubu rero dushobora kuvuga ngo uwiteka Imana yawe. Ubundi Zefaniya ni umuhanuzi. Zefaniya kandi ari mu bahanuzi bato. Hamwe na Hagayi hari n'abahanuzi bakuru. Bahanuzi bakuru Yeremiya, Yesaya, Ezekiyeli, Daniyeli. Aba ni abahanuzi bakuru. Hari n'abahanuzi bato rero aba bahanuzi bato rero Zefaniya Hagayi Habakuki n'abandi bwo nitubyiyemo ariko iri jambo yaravuze ngo uwiteka Imana iri muri wowe imbere ni intwari Bwana sifiwe kandi irakiza izakwishimana inezerewe izaruhukira mu rukundo rwayo izakunezererwa iririmba nukuvuga ngo Imana izaririmba. Impamvu izaririmba ni iyihe? Izaririmbira wa muntu izabira imigaragaza nibe Imana igaragaza amarangamutima yayo I don't know. Ariko nitugera mu ijuru izayagaragaza kuko ntago yaha amarangamutima abantu ngo yiyabure.
sibyo hari umuhanga wigeze kuvuga ngo bese imana yare mukobwa ah na ni muri bibiliya ngo bese yaremye ugutwi ntiyumva bese yaremye umuntu ntivuga yaremye amaso se ntabwo ireba nuko niba yaremye amaranga mutima rwose ntwicira rubanza nuko nayo bwayo igira amaranga mutima nase sigeze kuvuga ngo tundeka tugarukire ngo Dawidi ngo ngo nishimi ya birumvikana kuko hanira avuga ngo iza bundi hano iyo havuga ngo ni intwari kandi irakiza izakwishimana inezerewe bivuga ngo imana iranezerwa asubumvuge ngo imana iranezerwa yamara kunezerwa ikavuga iti nzakwishimana ndirimba yampaye nka kirisita bivuga ngo ndira muri wowe mimbere bivuga ngo imana mu yandi magambo igisohokana abakunzi bayo ikabasohokana ikabasohokana ikabaririmbira izabasohokana mu ijuru ibatembereze ibaririmbire bwana sifiwe izabatembereza mu gihugu cy'ijuru bagezeyo ibaririmbire ngo kandi izabaririmbire izabishimana inezerewe bivuga ngo kuririmba rero umuntu aririmba kuko anezerewe nta waririmba babaye iyo uririmba babaye uba wakishe urugero uzareba umusirikare ku rugamba abari standby nkingwana bameza cyarindiriye umwanzi kugira ngo ahite nyine akora umurimo we n'umuririmbyi rero uzareba intore izi ntore zi wari wabona intore icumugara irakaye icumugara iseka inezerewe nyine iyi imana rero izanezererwa abakunzi bayo izaririmbira abana bayo imana izahaguruka ku ntebe yayo izabinejejwe nuko tumaze kugerayo izafata umwite iduhanagura amarira nibyuya twabize dukora uyu murimo izababwira iti muruke bwoko bwanjye mwarakoze hazabaho umwanya mwiza wo kumva indirimbo kuri uwo munsi kizaba ari igitaramo tuzumva indirimbo y'umugabo witwa Mose tuzumva indirimbo y'umwana w'intama w'Imana tuzumva iyindi ndirimbo y'umwihariko Imana data ubwayo niyo izayituririmbira kuko yarepeswe kuva iyi si yaremwa Mana yayiteguye kuvisi yaremwa Mana ndagusaba iherezo ryiza nzumve iyo ndirimbo uzaturirimbira nzumve kwijwi ryawe ryiza urimo kuririmba nzumve iyo ndirimbo uzaturirimbira nzumve kwijwi ryawe ryiza urimo kuririmba ngira vuze ngo ndavuze hano muri Zefaniya 3:17-18 haravuze ngo Uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere ni intwari kandi irakiza izakwishimana inezerewe izaruhukira mu rukundo rwayo izakunezererwa iririmba na karirimbo nabaririmbiraga ukuntu Imana izaririmba wakwibaza ngo izaririmba iyihe ndirimbo ni indirimbo itarigeze kumvikana kuko yarepezwe ku visi yaremwe rero kuramya Imana ni ukuramya Imana n'umutima wawe wose ukibuka imirimo y'Imana ukibuka aho wagendanye nayo mu butayu ukareba ukuntu yakurengeye ukareba ukuntu yaguhaye amazi yo kunywa ukavuga uti nange reka nterure ndirimbe kuko Imana yangiriye neza. Nawe niba kubaza kuki wuzuye amahoro nawe uzababwire ni Yesu wangiriye neza Yewe Yesu wankunze Yewe Yesu wangiriye neza yatanze ubugingo bwe kubwanjye amena amaraso ye y'igiciro amen.